kandi kamambirize ni njye uzifite ya nazikuye no ngari ya ndebe oya nzajya nzambara ko nubundi ari sheri wanje ubundi kubera nanjye baratunisha uru rupfu rw'umugabo witwa Vumbi warusanzwe ukora akazi k'ubukarani mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Rwamara umugabo witwa Emmanuel Ringo yaje guta telefone muri ruhurura bityo ngo ahikiraka uyu mugabo witwa Vumbi ngabe yajya kuyimukuriramo akinjira muri iyi ruhurura agezemo imbere aburuko ahindukira ngo abura umwuka ahita hasiga ubuzima aba ni bamwe mu baturage bagerageje kumutabara igihe ibi byabaga ariko bagasanga yamaze gushiramo umwuka umva uko babigarukaho umuntu ngo yamuhamagaye ngaze gufata ngazajye kumwereka ikiraka amweka kai telefone yatakayemo okay telefone yatakayemo ajyamanga agiye kwitora kwivanamo were yamugeremwe 2000 urumva yamwe 2000 mukaka kuri kumwe bya 2000 haza abandi abundi mutipe umuri w'umunyerondo niba ari kutubwa ati muze tujye gutabara mugenzi wanyu yaguye muri ruhurura tuzatuje gutabara tuzi kwaguye muri ingi yanga arambwira ngo yagwa arimo ahanga nitamenyese fati panara gutya ndayikunja ninjiramo ngezemo hagati akambwira ati uwo mutipe ari mu muhungu amubwira ngo yatemo telefone kamwe ngo uramureba nabwo ntago mureba ntago hagaragara uramureba nabwo ntago hagaragara ngezemo hagati ngo ni umuntu arimo imbere araryamye ndabwo murabizi hano hari ntago ninjiramo hagati harimo amazi harimo barimo nanjye harimo ibintu byo kugenda binkurura nsubira inyuma nibwo twahise dufata inoze ipiki dusengera ipiki dufata isakira kinuza tuzamuramo umuntu haza umuntu byari bigeze nko mu masaha 10 na 15 nicaye ahantu ndimo ninywera boyiro umuntu witwa Peter barampamagaye ngo umuntu witwa Vumbi azi ku mazina menshi cyane ngo aguye muri ruhurura kimbwira naje yirukanga gerageza kugira ngo mukuremo nsanga ni kure cyane mfata ikirere nyikura ku nsina umukozaho maze kumubona ari muri ruhurura nsanga ntanyeganyega njye mu rugo gushaka ipiki nayo makuru nguhaye gusa twagerageje kumukuramo dusanga atagiye umwe kumukaho bazima n'umugabo witwa ngo Manuel afite telefone ngo umwanga muri ruhurura ubwo ngo we baramubwira ngo ajye mukwizana ngo bamwe note abibiri namukanya saa 11 n'igice gute n'umugabo witwa ngo Manuel afite telefone ngo umwanga muri ruhurura ubwo ngo we baramubwira ngo ajye mukwizana ngo bamwe note abibiri ubwo ngo ajyamo bambwira dore batayemo telefone ariko reka njye kuyikuramo ba minota y'igihumbi agenda agiye kuyikuramo nyine ariko guhindukira nibyo byanze urumva yamaze nk'iminota 30 akirimo kandi gazi irimo ntago yabituma bamuzima inzego z'umutekano nazo zagerageje kuhagera vuba na bwango ngo zirebe ko zaramira uyu nyakwigendera gusa biranga bibi by'ubusa uyu Emmanuel wari wamutumye uyu mugabo kuba yajya kumuzanira telefone muri iyi ruhurura inzego z'umutekano zo zahise zimuta muri yombi mu gihe ribu yo yari igikomeje iperereza uyu ni umudamu wavugaga ko yari umukunzi w'uyu mugabo witwa Vumbi yiyumvire agahinda musigiye twari inshuti magara dusangira kabisi na gahiye ubukene umwe abonera indazi tugasangira kuko nanjye n'ubu nanjye ndi wo mu gasozi ntabwo ngiraho kumva gusa nta kibazo gusa ndababaye kuba mvuyemo uburyo ni kamambirize ni njye uzifite nazikuye hano oya nzajya nzambara ko nubundi ari sheri wanjye uyu nyakwigendera asize umugore ndetse n'abana batatu ugereranyije yari ari mu kigero cy'imyaka 30 ndetse na 35 y'amavuko njye ndi Shekhemi Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali umuhanda ibintu byakomeye twese turi kurira cyane nyine barakubaza ngo mubaziri hehe ukabwira ko wayishyize mu rugo ko nta bataratangaza kugira bataratangaza kuyikoresha
rwego rwo kuyirinda ngo batagira niyo bitangaza biti uyishyiraho mu bihe bitandukanye mu mwaka w'2022 abakora taxi moto mu mujyi wa Kigali ntibahwemye kugaragaza icyo bita karengane ndetse n'umusaraba batengatiye wo kuba moto zabo ngo zifatwa zigafungwa abandi bagahabwa impapuro zibahana ibizwi nka contervention babahora ko ngo badafite za mubazi abandi bagasaba ko iki kibazo cyakabaye gikemuka ubwo nyakuba wa perezida wa Repubulika Paul Kagame yasuraga intara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango umwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto yaramukurikiye maze abaza ikibazo kijyanye n'icyo bita karengane bakorerwa iki gihe nyakuba wa perezida wa Repubulika Paul Kagame yari yasabye Dr. Ernest Nsabimana minisitiri w'ibikorwa remezo gukurikirana iby'iki kibazo mu ziragikurikirana ku buryo twamwizeza ko mu gihe gito cyane yaba Minefra yaba Beneri yaba Minicofine hari za proposals z'amasoko ariko kuki izo nzego zitagira aho zihurira ngo zorohereze abantu Your Excellency mu gihe kitarenze amezi abiri kiraba cyakemutse nyuma yuko hagaragajwe iki kibazo abamotari bongeye gushyira amajwi yabo ejuru bagaragaza akanyamuneza ngo kubera yuko icyo bafataga nk'umusaraba wa mubazi cyabaye nk'igicogoye ndetse n'icyongera guhabwa agaciro nibongera gufata moto zabo ngo zifungwe aho baje gutangaza ko baje gutungurwa n'uko kuri uyu wa gatanu tariki 20 z'ukwa mbere 2023 nta n'umwe wacaga kuba polisi batamwandikiye amakosa yo kuba adafite mubazi ibyo bongeye gushyira amajwi yabo ejuru batakamba ngo babe barenganurwa ngo kuko n'ubusanzwe amwe mu makampani yabahagaza mubazi yanahagaze akandi bongeye kugaragaza ko ngo iki kibazo cyongeye gututumba ari kimwe mu bigiye kongera kubateranya n'abagenzi twabonye ihagaze none ndabona yagarutse umupolisi ari kuguhagarika akakubaza mubazi wamubwira ko ntayo wagenda nyiri mu rugo kakubwira ngo ugomba kuyigendana nyuma yo kuwa mbere bazatangira kuyifatira perezida yavuze ko ikibazo agiye kukijyamo cy'abamotari hari uwo yagiye twumvise ngo yagiye kugikurikirana ariko ntabwo kigeze gikemuka ikintu gituma bitameze neza ni uko bagiye kugarura mubazi kandi nta kintu bigeze bahindura muri zo cyangwa se mu bamotari ubu ngubu ndi guhagarikwa bakambwira yuko ngo kuwa mbere ngo ari umukwabo wo gufata moto zidafite mubazi gizitara yigeze zo ngo zigomba kujyanwa Kacyiru ngo amande kandi yariyongere ngo nta gakiri ya yanga abandi babeshye perezida ngo bagiye kukijyamo baramubeshye oya bije kuduteranya n'umugenzi no kubangamira iterambere ryacu muri rusange koperative yishyuzaga 5,000 ku kwezi ku mumotari wabitangaga byabaga bagasabwa 5,000 none ubu mubazi ikoreye 10,000 ku kwezi bagutwaye 30,000 ese ubwo bangarangabanyirije bakuye koperative cyangwa bongereye amafaranga ndi gusaba ukuvuga ngo noneho iyo bamagaritse mbere batwandikiraga 10,000 ariko ubu amakuru ari kutugeraho ni uko bagiye kujya batwandikira 50,000 kuba utari gukoresha mubazi kandi mubazi ntabwo umugenzi imworohereza nanjye umumotari nta kintu iri kungezaho ku iterambere ryanjye imbaraga zanjye nakoresheje ubwenge umupolisi umagaritse aranyandikira ibyo ni ukuvuga ibyo byose we ntabwo abibara ubwishingizi ibyo bintu ntabwo abasha kwibara njye muhanda ibintu byakomeye twese turi kurira cyane bari kuduhagarika gusa ntibatubwire kandi ntabwo barabitangaza ntabwo barabitangaza ni ukuduhagarika gusa bakandika purake nyine ubwo ukikomereza nyine barakubaza ngo mubaze iri hehe ukabwira ko yashyize mu rugo ko nta bataratangaza kugira bataratangaza kuyikoresha mu rwego rwo kuyirinda ngo batagira niyo bitangaza biti uyishyiraho uri kugenda bakabandika purake uyifite erega mubazi ushobora kuyishyira aha ngaha bakayiba twumva mubazi irahagaze nta n'umuntu wiza kudukoresha nta tubwiye ngo mubazi yahagaze twabonye batakizibaza gusa byonyine bagaruka ku cyifuzo cyabo kugira ngo babe babasha guhanwa cyangwa se gukorerwa ibyo bagizemo uruhare tukajya inama wenda ntabwo bakicana buri mumotari wese umwe ntabwo byakunda ariko hakabaho nk'itsinda ry'abamotari rigenda rikicarana n'abantu bashinzwe ibya mubazi bakagendera ku bitekerezo iryo tsinda ryabahaye bafite uburambe mu kimotari nibwo mubazi yagenda neza ikindi bakagabanya amafaranga basaba amafaranga 10% n'amafaranga menshi cyane bameze nk'abakugurije amafaranga yo kugura moto gukora 2,200 ukabahamo 2,200 bya buri munsi mu kwezi ni 60,000 ni amafaranga yatunga umuryango bakagabanya ariya mafaranga basaba ni menshi nibura bagashyira nko ku mafaranga 3%.
cyifuzo turasaba ko byibuze umumotari nawe yagira ijambo mu byemezo bimufatirwa nk'ubu mubazi ntago yagakure gukata umumotari amafaranga nta kintu na kimwe mufasha mu byagakwiriye kubasabwa byose icyifuzo nuko bazikuraho kuko zizaba zibangamiye abantu Nubwo bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto bashimangiye ko bandikiwe amakosa yuko batafite mubazi ndetse bakaba banafatwaga n'abapolisi ibi byaje guterwa utwatsi n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene avuga ko nta mumotari n'uyu n'umwe wigeze wandikirwa ibyiri kosa haramutse hari uwandikiwe yagana traffic police akaba yarenganurwa mu makuru akomeje gututumba nuko bamwe bavuga ko ngo ibari integuza ngo kuko umukwabu karundura uteganyijwe kuri uyu wa mbere tariki 26 ngaho uzaba adafite mubazi adashobora kuzakandagira mu muhanda Ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali